Gahinda kenshi abaturage batuye mu mudugudu wa Rutaraga ya kabiri mu kagari Kanzove mu murenge wa Kanyinya bavuga ko bakomeje gushengurwa cyane n'uburyo ki umugabo uzwi ku izina rya Kirahinda ngo yaje gutwarwa umugore we n'umuyobozi w'uyu mudugudu kugeza izisaha ngo nyuma yo kumutwara umugore ndetse bikarangira anamufungishije nk'uko aba baturage babigarukaho. Umuyobozi ushinzwe umutekano nawe bahaye ku mudugudu by'agateganyo yahohoteye umugabo witwa Kirahinda yamutwariye umugore amuhamagaza amusanganya mu rugo ngo bamugurire akantu basangire arangije aramuhohotera aramufungisha nawe miyeje ko afungiye kimisagara inanga rero muturengana Kirahinda bamuhamagaye ngo bajye kumugurira icupa nyabugo kazungu umuyobozi wacu yari mutekano abajya kuri mudugudu aramuhamagara kugira ngo umuntu akutware umugore naranyuze narakubitwa umuyobozi ni ibintu babikarishye ubwo rero uramugabo bita Kirahinda mw'abantu mwe na mutima mubi yagira nanda yigeze ajya muri nonzove si umugore we n'umugabo tukagira nk'abantu bari gusangira icupa kumbe bari guhetana ibi bintu byatangiriye mu byo bita ikimina babamo bakakijyamo bagasinda noneho muri uko gusinda aza kwegukana uwo mugore ariko bitewe n'amafaranga uwo Kirahinda yabanje gusa n'umuntu usinda cyane akanwa agasinda nuko akajya kureba umugore we aho yakoraga ibintu by'ubuvunjayi atangira kujya mufuhira umuyobozi w'umudugudu amutwara umugore amutwaye umugore basaba urugo aramwimukana nyuma yaho amubwira umugore w'umudugudu Kirahinda ariyakira agera nubwo amusanga mu kazi bakorera aramuhamagara umugore insanga aha nimba ari amafaranga y'inama kuganira Akomeza bifuza ko uyu mugabo witwa Kirahinda ufungiye Kimisagara ngo yarekurwa kuko ngo nta cyaha na kimwe ngo bamubonaho ubwo rero mutoye muturenganure uriya mugabo atahe uriya mugabo nta mutima mubi tuze ko mwadufunguriza mwadukuriza umuntu muri gereza kuko nta cyaha afite yararenganye guhohoterwa yuko bamutwara umugore barangiza bakamufungisha turifuza ko bamurekura agataha akajya mu rugo ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu mudugudu uwitonze Vianney agaruka kuri iki kibazo inangiriro ya byose ibingiye abaturage bavuga ari ukumuharabika ikindi kandi ngo n'ubusanzwe ngasanzwe akora neza ngo ibyaba byarabaye byose ngo byaba bituruka ku bijyanye n'imiyoborere ngo kuko aba bose batanga ageze inkuru n'ubundi basanzwe bahurira mu bibazo runaka ya mu byukuri murakoze abaturage bavuga ibyaba ariko ibyiza no kwivugishiza biba byiza ko ungezeho uwo muturage mu byukuri yananiranwe n'umugabo wiwe ibyo bibazo twanabigiyemo kera twabikoremo na raporo turayohereza y'imibanire mibi bafitanye mbega amakimbirane nyuma yaho byakomeje biba induru ndende sinange ndashyira mu majwi gusimba mwabikurikiranye harimo nabandi bagabo kuko ari nabo yagiye ajyana kuri ribu uwo abonanye nawe wese ngo yamurongore umugore ntago ibyo rero nibihuha muri make nibihuha kuko umugore amaherezo twagiyeyo tumwandikisha impapuro n'ubundi zo kubunga nyuma yaho umugore afata umwanzuro abonye ko yakubitwaga hohoterwa ari hanze biba ngombwa ko umugore afata umwanzuro ajya kwikodeshereza ntago babana baratandukanye oya nta bibazo mfitanye nabo iyo umuntu ari mu nshingano murabizi namwe hari ukuntu umuntu ashobora kuba ari umunyamakosa ukamugahurira mu kibazo iyo ugikemuye nk'uko inshingano baguhaye zibigusaba mu gihe ukiri mu nshingano kandi nkora akazi kajya nta marangamutima mfite iyo uri mu ikosa turagukosora byanane tukagushyikiriza inzego zituruta zigakurikirana nta rindi kosa numva mfitanye n'icyo gihe n'abo baturage ariko birashoboka ko twaba twaranagonganye mu kazi kanjye urumva ntibanavuga neza plutôt ariko abandi bose bazi ko njye nkora neza hari bavuga neza n'abavuga nawe uri umuyobozi wakira impande zombi nta bushobozi mfite bwo gufungisha umuntu kuko nta bubasha mfite bwo kuba nafungisha umuntu umuturage we yaraje sinzi ibyo icyo nzira nawe ndumva nta n'ikibazo nafitanye nawe yari afite ibuye mu mufuka arari nkubitara nkomeretse mu kunkomeretsa rero icyo kibazo nagishyikirize inzego zibishinzwe ndumva mwakirekera inzego zibishinzwe bo bagakora iperereza ndumva ari cyo kintu nakivugaho BTN TV yashatse kuvugisha ubuyobozi bw'umurenge wa Kanyinya gusa n'ibyadukundira mu gihe uyu mugabo uzwi ku kazina ka Kirahinda we afungiye ahazwi nka Kimisagara ngendije Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi
wa Kigali urumva ko bayayobye ubwenge hari ubwenge se babafite kugira ngo inyishe umwana mu jugunye nta ubwenge abafite nababyeyi bavuga ko bakomeje kugenda babangamirwa n'ababyeyi bagenzi babo bajya mu tubari duherereye muri iyi santere yo mu Bigutiya ndetse nahazwi nko mu Ntama iherereye mu murenge wa Kinyinya mu kagari ka Murama mu mudugudu wa Binunga akenshi ngo iyo bamaze gusinda bajishura abana bakabata muri utu tubari bo bakitahira cyangwa se mu gihenda bagiye nko kwihagarika bakabasiga muri tuwarete nkuko aba babyeyi babigarukaho ibibazo dukunda guhura nabyo kenshi kuko hano hari n'umubyeyi uje bundi batoraguye umwana yamumaranye amasaha agera kuri ane yabuze nyina ariko hano mu Ntama ntabwo akiri mu Ntama ahubwo twavuze ko ari mu Mpyisi none kuko hari ubu bari bukora kugeza mu gitondo biratangaje ko umuntu yirirwa nko kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya nyuma atagiye gukora umuntu agatangira itariki ya mbere akageza kuri 30 yirirwa mu kabari arara mu kabari utamubona ajya ku kazi nk'abandi utamubona afite igitiyo cyangwa ipiki utamubona afite isuka ngo yagiye guhinga ahubwo akirirwa mu kabari akara mu kabari indaya niko ruri kumwe kubera yuko iyo basinze bagatabana mu bubari ubwenge buba bwagiye ariko nyine ntago biba ari byiza ahubwo ni wagira ngo nibyo biryo byawe cyangwa ni urugo rwabo rwubatse ari abagore ari abakobwa ari abana bose ni uko n'abakecuru nanjye sinikuramo nanjye ubwo wenda ndimo ariko nta kibazo bakomeza bavuga ko nk'uburere umubyeyi aba akwiye guha umwana bwaba butakigezweho kuko guhera mu gitondo uri mu kabari uhetse umwana kugera mu ijoro ngo ubungubu nta burere burimo bityo ngo bagakwiye gukeburwa nyine umwana aragoye nta burere abana bakibona urumva nk'ubwo niba yanyweye inzoga umwana akamusiga mu muhanda umwana yandagaye mu muhanda niko kuzakorana nanone umwana yigirahe mu muhanda kuko nta burere afite nta umwana nta n'umuhanuro nta n'umuha kuvuga ati dore urugo ubundi umwana kera yamenyaga urugo umwana akaba mu rugo akabona nyina ari mu rugo akabona se ari mu rugo none ubu byose ni akabari gusa iyo ucunze umuntu ukawanamubwira ukamubwira uti genda gutya na gutya arakubwira ati icunge nanjye ndicunga ubungubu kugeza uwo muntu ariho ku giti cye ni kugahigwa kundi kugahigwa bakomeza basaba ko ubuyobozi bw'aka kagari ka Murama mu mudugudu wa Binunga ngo bagakwiye gukora iyo bwabaga aba babyeyi bajyana abana babo mu tubari bakaba bafatirwa ibihano biremereye ku buryo uyu muco mubi ngo badukanye wo kujyana abana mu tubari bamara guhaga kamanyinya bakabata aho banywereye ngo atari mwiza kereka leta ishyizemo ingufu igaca abo bantu mu makabari ababyeyi bakwiye gucibwa mu bubari bahetse abana nta kuntu uba uhetse umwana ngo ujyane umwana mu bubari umuhetse wamusiga mu rugo cyangwa ukamusigira umugabo ukagenda abayobozi babonye nk'umuntu ahetse umwana ari mu kabari bamubwira akagenda akajya mu rugo kuko ntago aba ari byiza hari igihe asinda agata umwana yata umwana abandi bakamutoragura ugasanga ni ibibazo erega ababyeyi dukuze twifuza kugira ngo umubyeyi ukuze wese abe yabasha kugira umuco nyarwanda nk'uwahozeho ukamenya ko urugo ari urugo ariko ntumenye ko urugo rusigaye ruri mu kabari iyi ni byo ubuvugizi dushaka nubwo gusubiza abagore ku gaciro kandi nabwo urumva ubwo ngo bw'abagore baba bagiye mu ntuza mu nzoga nk'izo ni ka kazi bashaka nanone bakakabura bakavuga batireka twigire mu nzoga turebe uko twabaho urumva n'imibereho mibi nayo nayo irimo irabasonga BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bwo muri uyu murenge wa Kinyinya gusa n'ibyadukundira ariko mu gihe bazagira icyo batangaza kuri iki kibazo iyi nkuru tukaba tuzayigaruka mu makuru yacu ataha iyo ugenda muri iyi santere izwi nko mu Bigutiya ugenda uhura n'abantu ingeri zose bamwe basinze abandi barimo baganira bisanzwe gusa bamwe mu baturage baganiriye na BTN TV bavuze ko kugira ngo iyi santere ijye kwitwa mu Bigutiya ari uko bamwe mu bagabo babaga baciye abagore babo inyuma ngo bityo babona bagiye gufatwa abo bari gusambana nabo bagahita babahisha mu ngutiya babaga bambaye iyi ngiyi ikaba ariyo nkomoko ngo yo mu Bigutiya ngendije Khami Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali aba baturage batuye mu murenge wa Gisozi akagari ka Musezere umudugudu wa Nyakariba bavuga ko bahangayikishijwe bikomeye n'umuyobozi w'uyu mudugudu ngo iyo bagize ikibazo ntago bamwitabaza ngo bamubone hafi ngo yewe no kugira ngo abahe serivisi ngo biba ari ingoro abahize ni ukuvuga ngo twari dufite umuyobozi wakundaga kudutabara iyo wabaga ikibazo cyabaye ku kanya haba ku masaha ariyo yose waramubonaga akabaza akagutabara witwaga Nyirigira Jato none ubu ngubu ikibazo kirabera mu mudugudu umuntu agirirwa ikibazo kuva saa 11 z'umugoroba ubutabazi bukagera saa 5 z'amanywa bataramugeraho ubuyobozi bw'umudugudu atahagera umva rero ni ikibazo
kirababaje kandi kumva ko abaturage bose bari hano bari kukiba bari kukivugaho ariko pe uko bagombaga gutabara nk'abayobozi nyine ko n'inzego z'umutekano nyine zaje umutekano hano inkera gutabara ntiwayibona ntiwataka ngiyibone ntahamagara umuyobozi w'umudugudu ngo umubone ibyo bahereye bamaga mu masaha 11 nta numwe babonye bakomeza bifuza ko ngo bagakwiye guhindura umuyobozi cyangwa se bakaba bamusaba akaba yakwikosora kuko serivisi abaha ngo zikomeza kugenda zibadindiza bifuza impinduka niba ikibazo kibaye mu mudugudu mudugudu ni ukwiye kumaza iki kibazo ko cyahabaye n'inzego z'umutekano z'umudugudu bakahagira abandi bakahagira ariko babanje kukimenya twifuza BTN TV twifuje kuvugisha uyu muyobozi w'umudugudu bivugwa ko adakora neza gusa telefone ye nitwayisanga ku murongo aribyo byatumye twitabaza umuyobozi waka kagari bwana hawo muremyi Egide ku murongo wa telefone abigarukaho muri ubu buryo ahubwo ikibazo cyajyaga kiba mu bihe by'amasomo uko numwe mu professeur hahandi mu masaha y'akazi adashobora kwitaba telefone kuko bari mu biro y'abari mu ishuri yigisha ko gahunda y'uburyo bwo kubakira ndetse agafatanya n'abandi bo muri komite wabatagiye ku kazi akaba yabafasha icyananiranye akaza kugikora avuye ku kazi abaturage bibya ntago babyumvaga rero kubera ko bumvaga ko igihe bamushake bagomba kumubona naho ibijyanye no kutabatabara baba babeshya uvuga ko muri uyu mudugudu wa Nyakariba ngo akunda kugaragara umutekano muke yaba ari abarwana kubera ubusinzi ndetse n'ibindi bagerageza kwitabaza umuyobozi w'uyu mudugudu ngo nabatabare ariho bahera basaba kuba bamukebura akaba yakwisubiraho ngende Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali.